Aho turi hose sanga ubutabera, ubwiyunge, demokarasi. Gira amahoro uhuza abawe bose, tugutura amajyambere, abana bawe twese turakuramutsa. Iteka ryawe ni impamishyitsi, niyo karande kavuga rumwe, ni inkingi y'umucyo mwiza wabifatanya, ukubaka neza ngo uhore ujya mbere, ubane n'amahanga mu bwubahane ndangamirwa. Iminsi yagusaritse ibisare, Imana ikurinda gusandara, nidutoza kugukomeraho, mu gihe ushikamiwe n'abagushunga, tukubera abatinzi b'indahemuka ndangamirwa. Twanze kubika umutwe no kugenda twunamye, twiyemeza guhangana n'ikibi intwarane, ngo duhamye ukuri turema amizero meza, buri muntu yubahwe ndangamirwa. Kugira urukundo tugendere mu kuri, dushikame rwose dukorane umurava, dufatane urunana duterane inkunga, twanga umugayo mazimani, twambike imbaraga Abanyarwanda, dusendereze imigisha muri senere ubwiyunge. Inshuti bakunzi ba radiyo televiziyo Ubwiyunge ya CNLD Ubwiyunge FRN, mugire amahoro y'Imana. Muri aka kanya muri kumwe nanjye Ndikumana Ado na mugenzi wanjye Irafasha Clemence. Tugiye kubagezaho ubutumwa bwa nyakubahwa Perezida wa CNLD Ubwiyunge yageneye intwarane n'intarumikwa n'Abanyarwanda bose muri rusange ku munsi mpuzamahanga ngarukamwaka w'umurimo. Tudatinze reka mbaye mugenzi wanjye Irafasha Clemence abubagezeho. Karibu. Ubutumwa bwa Perezida wa CNLD FRN mu itangazo nomero 002 /avril /Perezidanse / CNLD FRN / 2024, ugenewe Abanyarwanda, Abanyarwandakazi, intwarane n'intarumikwa ku munsi mpuzamahanga ngarukamwaka w'umurimo. Tariki ya 1 Gicurasi ni umunsi mukuru mpuzamahanga ngarukamwaka w'umurimo. Kuva FPR yafata ubutegetsi mu Rwanda ku ruhembe rw'umuheto mu 1994, yakomeje ibinyoma byayo ibeshya Abanyarwanda ngo ibazaniye demokarasi, ahubwo izanye ingoma mpotozi irangwa no kumena amaraso y'abana b'u Rwanda, irondakoko, kurindwa nk'amasamaki mu bihome, kwikubira ibyiza by'igihugu no gutoteza no kurenganya n'ibindi bibi ndengakamere. Abanyarwanda umurimo wabo wabaye uwo kurira no kuboroga, kwangara, gucuzwa utwabo, gucurwa bufuni na buhoro, kwamburwa ibyabo, igamije kubahindura abacakara bayo. Bakora bayikorera aho kwikorera ubwabo, bimwe bigakorwa ku mugaragaro, ibindi bigakorwa mu mayeri, ndetse ibindi mu bugome. Ku bw'uwo musonga, bamwe mu bakunda Rwanda bitegereje ibiri kuba mu Rwanda no ku Banyarwanda basanze ari ngombwa gufata icyemezo kaminuza cyo kumenera igihugu amaraso, maze bashinga umuryango CNLD Ubwiyunge FLN, bagambiriye kugamburuza FPR kugira ngo mu rwatubyaye habe impinduka yatuzanira demokarasi nyakuri, maze buri munyarwanda yitabire umurimo wo kwiteza imbere no guteza imbere gakondo yacu mu isanzure, mu ituze, mu nyungu no mu neza ya bose, mu mahoro n'umutekano, bishingiye kuri demokarasi n'ubwiyunge nyakuri, byo rufatiro n'inkingi birambye by'amajyambere asaranganijwe mu bavuka-Rwanda n'abakunda-Rwanda bose. Mu kwinangira umutima kw'agatsiko ka FPR ku nzira y'ibiganiro bitaziguye hagati y'Abanyarwanda kugira ngo haboneke umuti urambye ku bibazo by'imicungire mibi y'u Rwanda, CNLD yafashe icyemezo gikomeye cyo gutangiza urugamba rw'amasasu mu Rwanda kuva tariki ya 19 Kamena 2018. Ubu abasore n'abakobwa b'intarumikwa ba FLN baraganje mu Rwanda, aho bakorera urugamba bahagurutse mu ishyamba rya Nyungwe. Nguyu umurimo ukomeye kandi w'ibanze duhamagarira abakunda Rwanda bose n'abanyamahanga bakunda u Rwanda, kandi bagaharanira ko buri muntu agira uburenganzira bwe mu gihugu cye. Kubohoza u Rwanda n'Abanyarwanda ku musonga wa Karinga nshya ya FPR n'umwami wayo Paul Kagame. Kuri uyu murimo wo kubohoza u Rwanda n'Abanyarwanda ku musonga wa FPR na kiringi mashine yayo bishaka kumarira ku icumu abana b'u Rwanda, maze abo batishe bakabagira abacakara, turasaba abakunda Rwanda bose n'abanyamahanga baharanira ko buri kiremwa muntu yakwishyira akizana mu gihugu, guhagurukana ibakwe maze tukarandura ikibi cyiyimitse mu Rwanda, aricyo ngoma ya Paul Kagame n'igisirikare cye cy'ubwoko bumwe ku rugero rwa 90% rurenga ku baofisiye. Reka dushimire intarumikwa zafashe iya mbere kuri uwo murimo, kandi ukaba urimo gutanga icyizere ko mu gihe kitarambiranye intsinzi irabibonetse, kuko turi kumwe n'Uwiteka Nyiringabo. Kandi dushimire abakunda Rwanda n'abanyamahanga badufashe mu mugongo kuri uwo murimo. Ariko turasaba dukomeje kugira ngo buri munyarwanda aho ari hose, imbere cyangwa inyuma y'igihugu, guhaguruka n'iyonka maze tugafatana urunana, tukigobotora mu maguru mashya iyi Karinga Nouvelle Formule, kuko ubushobozi turabufite, ahubwo icyo dukwiye kwiyubakamo ni ubushake. Abasogokuruza bacu umurimo nk'uyu barawukoze mu 1959, maze bazana impinduka mu rwatubyaye, bigobotora umusonga w'ingoma ya cyami bari bamazeho imyaka irenga 400. N'ubu rero umwami wayo Kagame Paul ngo azakora ikinamico y'amatora nubwo ageze ku buce kubera ikinyoma yimitse, none isi yose ikaba ihagurukanye ukuri, akaba abuze aho akwirwa. Abanyarwanda ntibananirwa kumuhorahoza ngo ajyane n'ubugome ubwo yanze kuba umubyeyi w'Abanyarwanda bose. Umunsi nk'uyu w'umurimo ukwiye kutubera umwanya wo gutekereza no gufata icyemezo ntakuka ku bagiseta ibirenge mu kwinjira mu rugamba rwo gutabara igihugu cyacu. Buri wese ninjire mu rugamba uko yifite, kuko igihe ni iki, maze mutere ingabo mu bitugu intarumikwa za FLN babaye ba rubimburirangabo kuri urwo rugamba. Udashoboye gutanga amaraso natanga ingemu kuri iyi aderesi: interinete cnld_fln.org/contribution. Udasobanukiwe abaze kuri nimero +32 49 63 27 094. Nabyo ni umurimo w'agaciro kuko biratuma twihutisha kurushaho uyu murimo, maze dutabare urwatwibarutse, aho buri wese azaba yishyira akizana afite uburenganzira busesuye, kandi buri wese mu mwanya we yubahwa ahabwa agaciro gakwiriye umunyarwanda. Kuko aho kwitwa ibifobagane cyangwa ibigarasha, tubyitwa n'abagizi ba nabi b'u Rwanda n'Abanyarwanda. Tubifurije aho muri hose kugira isabukuru nziza y'umunsi mpuzamahanga w'umurimo. Harakabaho u Rwanda n'Abanyarwanda, harakabaho CNLG FLN, harakabaho intwarane n'intarumikwa ndetse n'inshuti z'u Rwanda, harakabaho ubutabera, ubwiyunge na demokarasi mu rw'imisozi igihumbi. Murakoze, murakarama. Abajya inama Imana irabasanga. Bikozwe ku wa 30 Mata 2024, David Eddy Niyomukiza, Perezida wa CNLG Ubwiyunge FLN. Ubwo rero mumaze kumva bwari ubutumwa bw'umuyobozi mukuru wa CNLD Ubwiyunge FLN yagezaga ku ntwarane, intarumikwa n'Abanyarwanda bose muri rusange ku munsi mpuzamahanga ngarukamwaka w'umurimo. Murakoze, turabashimiye. Kuri radiyo televiziyo Ubwiyunge mwari kumwe nanjye Ndikumana Ado na mugenzi wanjye Irafasha Clemence. Mugire ibihe byiza nawe ubutaha. Rangamirwa Rwanda n'ingwarane, igihugu cyiza, igihugu dukunda, umurage w'abakurambere, mu kurwanira ishyaka aho turi hose. Sanga ubutabera, ubwiyunge, demokarasi, gira amahoro, uhuza abawe bose, tugutura amajyambere, abana bawe twese turakuramutsa. Iteka ryawe ni impamishyitse, niyo karande kavuga rumwe, ni inkingi y'umucyo mwiza wadufatanya, ukubaka neza ngo uhore ujya mbere, ubane n'amahanga mu bwubahane ndangamirwa. Iminsi yagusaritse ibisare, Imana ikurinda gusa.